nkurikije ubuzima nagiye ncamo n'ubuzima butari bwiza n'ubuzima bugoye kandi butari ubwanjye njyenyine dusangiye n'abandi bantu batandukanye uyu munsi hari abana b'abakobwa baburimo ndavuga ababyariye iwabo batagira kivurira batagira kirengera nabatekerejeho numva ko mu bushobozi bwanjye buke hari ikintu najya nkora niyo yaba risika nk'ibisanzwe ni Rusi wa Bobo murabyumva ko Bobo nyine ni izina ry'umutware wanjye mbese nahinduye ka dushimire mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu ibyamare TV nizere yuko mumeze neza cyane dushimire abantu mwese mwamaze gukora subscribe muraba gaciro cyane dushimire mwese mukurikirana ibiganiro byacu ebana tubikuye ku mutima ngiye ubwange nk'umuyobozi w'ikinyamakuru ibyamare TV ndabashimira cyane kuko nzi agaciro ko kugira ngo uze kureba ibiganiro byacu nza agaciro kugira ngo dukurikirane yitwa Muhayimana Rusi numwe mu bantu bazwi cyane ku rubuga rwa YouTube numwe mu bantu bamenyekanye kubera ibintu ibyo yagiye avugwaho hari nk'abamumenye ku nkuru yavugwa yavugaga kuri tebo bose babireba bavuga yuko hari umwana babyaranye icyo gihe nisaga yabaye ndende nyuma rero yo kuvuga muri izo nkuru za tebo yaje kugera igihe abona umukunzi abona umugabo ndetse baranarushinga bakora ubukwe ukwe bwabaye bwiza cyane bemeranya kubana nk'umugore n'umugabo nyuma yaho rero nabwo nyuma y'ubwo bukwe bwaho barakomeje baravugwa ndetse baza no kugera igihe bashinga urubuga rwabo rwa YouTube channel urwo rubuga banyuzagaho ibiganiro bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwabo ari kumwe n'umugabo we nyuma y'ibyo biganiro rero baje kubura ntabwo abantu benshi bamenye aho bagiye ariko kubw'amahirwe njyewe naje guhura na Rusi turaganira nubwo wenda hari ibyo namubajije atigeze ansobanurira ngo mbyumve nk'uko nashaka kubyumva n'amakuru yavugwaga we ntacyo yigeze yifuza kuba yabitangazaho ubwo ni uburenganzira bwe ndetse naranabimwubahiye ariko nyuma y'icyo kiganiro twakomeje kuganira mu biganiro twagiranye rero haje kuvamo yuko yifuza yuko twakorana akagira bimwe mu biganiro cyangwa se bimwe mu bintu azajya anyuza ku rubuga rwacu ibyamamare TV nanjye nk'umuyobozi w'ikinyamakuru ibyamamare narabisesenguye ndabireba mbona nta kibazo gufata ibiganiro bye tukaba twabinyuza kuri chaîne yacu cyangwa se kubitangazamakuru byacu bitandukanye numvishe nta kibazo kuko nubundi ni ibintu bari basanzwe bakora kuri uyu munsi rero iki twicaje ahangaha no kugira ngo mumurikire abanyarwanda mumurikire abakunzi b'ikinyamakuru cyacu byamamare TV mumurikire abantu bose bari baramubuze mumurikire abamukundaga hamwe na coupleye na coupleye nubwo tutaramenya amakuru neza y'ibyabo ariko ikigamijwe cyangwa se ikingenzi nuko hari ibikorwa afite ashaka kujya atambutsa ashaka kujya yereka abantu bamukurikiranaga umunsi ku munsi kugira ngo ajye atambutsaho ibyo biganiro twamuha ikaze rero ubundi nawe akagira ibyo atubwira akatubwira uko yabyakiriye akatubwira muri gahunda afite ibiganiro bateganya kuzajya batambutsa kuri YouTube channel yacu mese nabari baramubuze cyangwa se nabifuza kongera kumubona bamenye wagwana uko bimeze
ko bizajya bigenda uko agiye kubigenza uko bagiye kongera kumubona mu yindi sura nshya ikaze ruse murakoze cyane nk'ibisanzwe ni Rusi wa Bobo murabyumva ko Bobo nyine ni izina ryo mutware wanje mbese nahinduriye ubuzima ntago nkiri Rusi wa wawo ndi numvaga sinyene no kumuvugaho ko byararangiye rero mbere na mbere ndabashimira kandi nukuri ndanabakunda abantu mutahwemye kongaragariza urukundo abantu mwagiye muba hafi yanjye mu burwayi bwanjye nukuri muri abagaciro Imana igiba umugisha ikindi navuga cyatumye nza hano murabizi ko ubushize nari namusabye ko yamfasha nkajya nicishirizaho ibiganiro byanjye ambwira ko agomba kugenda nyine akabanza akabitekerezaho rumva nk'umuntu twari duhuye nkamuganiriza kuri icyo kintu nago byari kuba byahita byoroha ko yahitamo igisubizo ako kanya ubwo rero nyuma yo kubirebaho akabona ni ngombwa ndagushimiye Imana iguhe umugisha hanyuma rero ikintu numva kizajya cy'umwihariko numva maze igihe kinini cyane no na mbere yaho ntaranabitekereza numvaga bataranadusibira cano numvaga nyine bizageraho nyine nkabikora ariko bikandiganira nkabura uburyo nabikoramo ariko nararebye ndavuga niko byagenda kose ngomba kugerageza bizagenda biza mu mbaraga zanjye mu bushobozi bwanjye wenda ntizirinze mu magambo numva njyewe nkurikije ubuzima nagiye ncamo n'ubuzima butari bwiza n'ubuzima bugoye kandi butari ubwanjye njyenyine dusangiye n'abandi bantu batandukanye uyu munsi hari abana b'abakobwa baburimo ndavuga ababyariye iwabo batagira kivurira batagira kirengera nabatekerejeho numva ko mu bushobozi bwanjye buke hari ikintu najya nkora niyo yaba ari isukari nukuri abakunzi banjye mwongere mugaruke murumva ko nagiriwe amahirwe kandi mwongere kunshyigikira nk'uko mwanyerekaga urukundo cyagihe kandi nukuri mwaranezezaga mwaraba agaciro n'uyu munsi muraba agaciro cyane ndabagira ngo rero nukuri mwongere mu nkundi mwongere mu nkunde ku buryo na wa mwanzu nyanga azajye yibaza ngo ese Ruth wundi ni muntu ki yego urakoze cyane ndumva ari icyo navuga ibyo bikorwa uzajya ubikora mu izina ryawe ni foundation cyangwa uzajya ubikora mu Ruth foundation yego mu byibanze cyangwa se ibyihutirwa wumva mugiye gutangiriraho ni ibihe uvuze yuko muzajya mukora ibikorwa byinshi bitandukanye ndetse harimo no gufasha abakobwa bagiye bahura n'ibibazo nk'ibyawe ni ibintu byinshi bitandukanye mentioninze yuko muzajya mukora ibyihutirwa mugiye gutangiriraho ni ibihe ni ukuvuga ngo ikihutirwa cya mbere nzajya ngerageza kubasura baganirize burya iyo utaganirije umuntu ngo umuhumurize nta nubwo umenya uko abayeho hanyuma nimara kumenya ubuzima abayemo ntago nzajya ngenda gutyo gusa mu bushobozi bwanjye mfite ariko bitavuze ko hagize n'undi ufite uwo mutima wo kuba yagira ikintu akora turashiraho kontakite hanyuma hazajye yamvugisha cyangwa se yanyandikira iyo nimero izajya iba iri kuri WhatsApp ndetse no kuri nimero isanzwe nyine urumva iriho nta kibazo ndumva rero
ibizatangira nyine tuzajya dutangira tubaganirize tubabaza ubuzima barimo hanyuma ntago ajya gufasha umuntu utamenye uko abayeho cyane cyane urumva hazaba harimo ibintu byinshi hazaba harimo kuba wamugaburira kuba urashaka urashaka nafatanya bikorwa nabyo birashoboka ariko bitanakunze njyewe ngomba kuzabikomeza kuko ni ikintu nasezeranije Imana kandi nzi neza ko izanshoboza kandi nzagera aho bikunde nzi neza ko Imana izayikora urumva rero ibikorwa afite ni ibikorwa byinshi kandi ibikorwa byiza ni ibikorwa by'urukundo ni ibikorwa Imana yishimira kuko buriya gufasha abababaye gusanga abantu badafite kivugira cyangwa se badafite ubushobozi ukagira icyo bamarira mu bushobozi bwawe nubwo bwaba ari bukeya ni ikintu cy'agaciro ni ikintu Imana yishimira cyane namwe rero niba hari abifuza kuba bafatanya nawe urumva yuko abahaye ikaze rusi hari abantu byibuze mwamufite bo guheraho muri iyi minsi abantu bo guheraho barahari ko ntarazana kuri kamera ngo mbatangaze narabikoraga ariko urumva noneho ndumva ngomba gushyiramo imbaraga nkabikora nkabikora noneho ku buryo nyine urumva nabikoraga bitazwi ariko noneho ngomba kubikora nyine ku buryo umwana wese uzajya agira ikibazo agomba kuzajya agira ate abanza azajya mvugisha urumva ntago namenya ahantu h'umuntu aherereye hariho hose ariko aho nzajya mbasha kugera hose nzajya mugeraho nta kibazo ibikorwa bizazenguruka mu gihugu hose niko mbyifuza niko nifuza kandi nzi neza ko Imana ishobora byose izanshoboza ikampa imbaraga ikanshyigikira yego none umuntu uri kureba iki kiganiro urabona yuko ni fondasiyo mutangije ni ibikorwa hari abantu babikeneye ureba iki kiganiro akaba byibuze yumva yafatanya namwe cyangwa se yumva ari ubufasha bakeneyeho yaca muzinzira urumva turashyiraho kontakite zacu ibituranga byose hanyuma bazajya batuboneraho bitabagoye numva ni ibintu byo gushyigikirwa niyo mpamvu nanjye namuzanye hano kuri izi kamera z'ibyamamare TV kugira ngo abashe kubisobanurira abanyarwanda abashe kubisobanurira abadukurikira abashe kubisobanurira abantu bose bakunze kupureye na Bobo ubwo ibyo gutandukana kwabo ngiye nabaye mbishyize ku ruhande ubwo icyo turi gufokasinga aka kanya ni ibikorwa byabo by'urukundo kuko ntago wakumva umuntu ufite ibikorwa nk'ibi ngibi ngo umurenze ingohe cyangwa se umusubize inyuma twabonye ari ibikorwa byiza niyo mpamvu natwe twifuje kubashyigikira Ruth turakwifuriza ishyano ihirwe mu mirimo mugiye gutangira mu bikorwa byiza mugiye gukora murakoze cyane hari ikindi wakongera ndumva ari ibyo murakoze cyane reka dushimire mwese rero abakomeza kudukurikirana niba rero uri kureba iki kiganiro utarakora subscribe uyu ni umwanya mwiza cyane reba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe ikandeho ukandi no kunzogerana byegeranye kugira ngo ujye ubasha kubona ibyo tuba twashyizeho uri mu ba mbere turagushimiye rero amakuru yacu yo ahoraho nakagaruka ibiganiro byacu byo mugiye kujya mubibona umunsi ku munsi kandi ku bwinshi murakoze cyane.